Umunsi umwe mu Bufaransa habaye ubukwe bwa Ntare na nshuti ya Yesu. Nyuma y'ubukwe baje kujya gutura mu Rwanda, bibaruka abana batandatu. Burya uwizeye Yesu arahinduka. Burya bayivuze kuri koko, Yesu mu gihugu bwa mbere ururimi ruramutonda. Mbega umubyeyi wahinduye umugabo wari umusinzi. Bityo umusinzi yaje kumenya ijambo ry'Imana, abwiriza ubutumwa mu isi hose. Wabasha kunjyanayo? Rwose nakujyanayo. Kwagenda nka ko naruhuka. Ko mbona urakamuga? Naramuga. Yo! Uwo pastor aragusengera ugakira. Njyanayo. Ye baba we, tugende kwa pastor. Imana dusenge Mana data ndagushimiye kubera kuri Imana waduhaye igitondo cyiza abana bagiye kujya ku ishuri ndabasengeye ngo barinde urinde umubyeyi Mana nanjye undinde umuryango wanjye tuba amahoro uyu munsi batahe amahoro mu izina rya Yesu Kristo amen. Genda uje kureba ninde uri gukomanga mu kingurumbwire yinjire.
Nansa mada. Uginde urashaka iki koko turimo gusenga? Nitwa Nsira. Njano hari umuntu ndangiye ko njya musengera abantu. Injira nta kibazo. Mwaramutse madame. Mwaramutse pasteur. Niko madame ntabwo naramuze. I'm going to go to the house. Munyakirire murakoze cyane. Ndabyibutse kuri botique. Mwaba muziranye? Papa, isaha yo kujya ku ishuri yageze. Anje, kandi wibuke neza ko umunsi dufite exam. Dina, uzi ko unyibukije? Papa, nshaka amafaranga brochure. Mama, bwira papa ko nzira kujya ku ishuri ngo ikuma urwaye. Mama, nini ni ukubeshya kugira atajya ku ishuri. Niba ari uko, ariko nawe ruka mujye kwambara mujye ku ishuri. Mwese mugende muhindure imyenda, nawe sentike. Nurangiza ugaruke nguhereze amafaranga ujye kugura brochure. Tugwaye ikaze, utwibwire, utubwire aho waturuse, n'iki kugenze. Wakwicara ahangaha. Wakoze. Pasite, nitwa Nzabaho kubw'Imana Nsira. Njyana nturutse mu mudugudu wa Karanja. Hari umuntu wambwiye ko njya musengera abantu. Mfite icyifuzo, narinde ngo munsengere. Asila, icyifuzo cyawe ni ikihe? Pasita, ubu ngubu mfite umugabo. Anywa inzoga, akanywa urumogi, iyo yabinyweye arankubita cyane.
nicyo cyifuzo cyari kinzanye. Asiri, Imana izagufasha. Uzi ko nanjye ubu buzima nari mburimo, iyo byigeze bimba. Nuko byangendekeye. Mbega